muzamugira vitamine A. Nawe uyo Umukristo adasenga aba nimba ari kuri E nimba ari hehe simbizi yabo. Ni F iri yihe Z. Nawe ariko Umukristo usenga ni A. Nimuvuga ngo amen. Nimusenge. Musenge kugira ngo mwitwa abakristo. Ariko nimudasenga nico gituma ibyaha biri mu kwitugatuga. Umugabo kera agahana isinye n'umugore n'umukobwa n'umuhungu. Bunyine abakobwa kamagira ngo baje gutarama akamuheza sinye ngo wewe gukagira ngo ni sinyine iyo ngiyo. Naho ni sinyine yikibazo. Nimwovuga ngo amina. Dusome ubuhanuzi bwa Daniel ibice 6 no ku murongo wa 4. Ahandi ndaje kwifashisha kwizera baje kumuha mikoro aza soma kugira ngo tuye guhana umwanya. Turabigisha babiri ni jewe nagwiyereka kandi muvuze ko hari amatara. Uko tuvuga turabivuga tuhawe n'umwuka w'Imana kandi turahana nzamu kwa nzamu. Nta buryo twogana amasaha ngo tuje kubarambira. Bice 6 murongo wa 4 haravuga ukengo ariko Daniel aratona cyane kuruta abandi batwari bakomeye n'abandi b'intebe kuko umwuka mwiza cyane yarari muri we ndetse umwami yibwira kumwegurira igihugu cyose. Naye magambo tugiye kuganira. Ngiye kuganira ijambo rivuga ngo niki kiranga umukristo. Uko twese twateraniye hano twese ikiranga umukristo kirahari nikiranga umupagani kiriho. Ibintu byose ni bibiri. Iyo bavuze ngo uyu ni umupagani ni ukuvuga ngo abarangwa n'ikintu abarangwa n'ibintu bimwereka ko ari umupagani. Umukristo nawe iyo bavuze ngo uyu ni umukristo hari ibintu bibe bimuranga ko ari umukristo. Ariko igiteye ubwoba n'igiteye agahinda ubunyine abantu babaye canga. Hano usigaye usanga ntumenye ukamenya uyu nguyu bavuga ngo ni umukristo ariko waje kuja kureba imirimo hayakora n'ibyo hayakora n'ibyo avuga ugasanga siwe. Ariko ugasanga arasa na wa wundi bita ko ari umupagani. Ngiki gitangaza kigoye kandi giteye ubwoba. Ariko uyu mugoroba Imana iduhereze kumva, Imana iduhereze kwitwa abakristo nitumara duhamye neza umutima wacu duhamirize ko turi abakristo. Nimugire gukya data wo mwijuru. Nimuvuge ngo amen. Ariko ibi muvuge ngo amen. Burasa n'abantu botera ubwoba kandi muhari. Ikintu kiza kiranga umuntu ni ikintu ukora. Ni ikintu ukora cyamara kikakuranga uriwe. Nukuvuga ngo umuntu iyo bavuze ngo ni umukristo twese iriya ndirimbo yo mu gushimisha 108 njewe ndi umukristo. Hari uvuga ngo wowe uri umukristo. Umuntu wenyine azavuga ngo nje ndi umukristo zahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa kubita umva. Nje ndi umukristo zahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Ko munumva ko akungako kagahetse guto kugeza muri abakristo kuzoza gupfa.
ikintu kidakiranga umukristo cyambere turabisoma mu byanditswe byera. Ikintu cyambere ndavuga ibintu bigera kuri 4 gusa nimara ndangiza. Ariko ko numva ukuntu umeze, uko meze nyine ni ukumeze, kandi mwese ntimwomenye uko meze nuko nteye. Ariko uko nteye ndakuzi, kandi niyande mirabizi. Nimuvuge ngo amen. Kandi ukuntu mbaye numva meze, nosengera n'amayitaji, ngasengera n'abantu abafite ibibazo bigakemuka kandi bakabona ubuzima. Niko mbaye numva. Nimuvuge ngo amen. Wonezerwa kuko nezerewe. Nta cyo buzimana gukora. Ariko nutanezerwa kuko nezerewe. Nje nonezerwa utanezerwa bikaguhekeramo. Kandi nibazo bikaguma bikwiyongera. Ngo je ndi umukristo zahora ndibo mu bintu byose. Ngeze kugupfa. Nyabo. Nawe uriwe. Si wowe ntunze urutoki, ariko uriwe. Nimuvuga ngo amen. Ese ko muranuva mwego muraha. Iyo muntu urutse inyuma, inza numva amajwi yanya turutse inyuma, kabyabizima gutya. Biza ndumva gutya. No mwijuru habaga inani, haba matsinda. Haba itsinda rimwe ry'abamarayika bakuru aribo ba Mikayeli n'abandi batoya ba Gaburiyeli. Hakaba n'amaserafi n'amakerubi n'ibizima. Hakaba n'abasaza 24. Ariko ngo bose baba hamwe kandi bo bose n'abakristo. N'abakristo ntibagira amahimba, ntibagira gutenguha ngo bagirane nabi. Oya bose bazabanezerwa bakanezererwa hamwe. Ariko nyine hano harimo abanyamahimba, harimo n'abandi b'abafarisayo n'abasadukayo n'abanditsi. Ariko turavuga abakristo. Nimuvuga ngo amen. Turavuga abakristo. Umuntu kiranga cyambere umukristo, soma urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cyambere umurongo wa 6. Ico nico kintu kiranga ko umuntu ari umukristo. Baguhaye miko. Rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cyambere, ta Petero wa kabiri ubaho, haba urwandiko rwa mbere. Zirinde kuzamuvuga ngo Petero ngo wa mbere. Ta Petero wa mbere uhaba, n'abakorinto ba mbere, na Timotheo wa mbere ta ubaho. Haba Timotheo urwandiko rwa kabiri, hakaba na Paulo ni nani ya rwa mbere rwa kabiri. Ta Timotheo wa mbere ubaho. Ngaho soma Petero urwandiko rwa mbere gice cya mbere umurongo wa 6. Bibiliya iravuze ngo niko gituma mwishima. Nubwo ahari mwari mukwiye kumara igihe gito mubabazwa. Umva. Ariko si yajwigira nuko nayegereye. Akundi. Umva ko murumva umukristo ko ateye. Ngaho nimugire gute. Nimugire nabi mwaje. Mugire gutya. Ngaho nimuvuge ngo amen. Amina. Ikintu cyambere kiranga umukristo mwumvega. Gaso nicyo gituma mwishima. Umukristo kiza kiburanga cyambere n'ibyishimo. Nubwo ahari mwari mukwiye kumara igihe gito. Nubwo ahari twari dukwiriye kumara kino gihe turi hano mu nkambi, bamwe turagowe hariya, abandi turagowe hano, abandi baragowiriya. Nubwo twogira igihe gitoya turi mu nkambi, ariko mubabazwa nibibagerageza byinshi. Twaye tubabazwa n'ibitugerageza bitwica nabi, byadutesheje igihugu, bikadutesha abana, bikadutesha abagore n'abagabo. Kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare. Umva cyane ikirushirijeho ngo kugira kwizera kwacu kugaragare ko turi abakristo. Ko kurusha izahabu igiciro kinshi. Kuko kurusha ubukristo urarusha kwizera, kurarusha izahabu n'ikintu cyose agaciro. Icyo gusa twitwa ngo turi abakristo. Habe nubwo twoba impunzi 100%, ariko turyamye twasinzira mu gitondo tukava ngo turi abakristo. Ni amahoro ya Kristo. Amen. Nimuvuge ngo amen. Ni amahoro. Hari hepfo havuze. Komeza hepfo. Ja ku 15. Umurongo wa 15. Bibiliya iravuze ngo ahubwo nkuko uwabahamagaye ari uwokwe ari uwera. Nukuvuga ngo iyo umuntu ari umukristo azasobanukirwa ko uwamuhamagaye ari uwera. Abariko namwe muba abera mu ngeso zanyu zose. Yamara nawe akitwa uwera mu ngeso ze zose kuva kwinuka arenga mu mutwe. Kuko byanditswe ngo biranditswe muzababera kuko ndi uwera. Amen. Muzababera kuko na yari yera. Umukristo nuko ateye.
mambo mambo. nimuvuge ngo amina. Amina. Umukristo we je ndi umukristo icyo ni ikintu ihumuriza umutima wanje ikanibagiza ibyago byose umva nduhuwe n'umwami Yesu. ngabo nti muri abatayari yewe Yesu ari hafi kutujana azojana umuntu uri tayari kurangwa azokujana uko ujunja bisa nuhaye urarira. je ndi umukristo icyo ni ikintu ihumuriza umutima wanje ikanibagiza ibyago byose umva nduhuwe n'umwami Yesu. je ndi umukristo uko ndi kose maze nintumbirwa ngiye ngufa lakini byinshi bitavugwa ndabona ihirwe. icyo nicyo kize kiranga umukristo. umukristo akwiriye kuwera kuko yamuhamagaye ni yera. ariko igitangaje giteye ubwoba abantu bari mu kuba madowa inyoni y'amarangi izindi nyoni zirayanga. cyo gituma Imana yabwiye Efurayimu iramubwira ngo ukiri umwana mutoya ucitonda wari witsaho ngo ariko umaze gukura umera imvi z'ibitarutaru ngo abandi bose bakaza baza bakakudomoraho. inyoni y'amabara menshi hamwe hatukura zizaziza zikagira ngo ni inyama zigakubitaho. abantu babaye cyangacanga uri mu gusanga hamwe haratukura ahandi hagiye kwera ahandi harasa n'ikirepe ahandi harasa n'umusari. umukristo akwiriye kuwera kuko Yesu Kristo wamuhamagaye ni uwera. Yesu ntabwo ari inyobya. Yesu ni uwera mutakatifu Mungu wa majeshi. Naidio note murengeza amaboko nimuvuge ngo amina. icyo ni cyo kintu kiza kiranga umukristo. tugende ikintu cya kabiri. umukristo azamenye ijambo ry'Imana. jambo ry'Imana jewe sinzariheba ubwo napfusha ababyeyi jewe sinzariheba. ari wewe Yesu we Yesu ngwino tujane vudu kure muri itakataka teya. nubwo napfusha ababyeyi jewe sinzariheba nubwo naba umukene jewe sinzariheba jambo ry'Imana jewe sinzariheba. umukristo akunda ijambo kuko Yesu ni ijambo nawe ukwiye kuba jambo. nimuvuga ngo amina. muri sawa muri sawa n'ubu impande yo kuvuga twogenda cyane turekera bamwe koragira kaguta ngo aracyakunze isi. dunia hii sitarudia dunia ni mbaya yaja magonjwa. dunia kwa heri naenda mbinguni. dunia kwa heri naenda kwa Baba. umukristo ikintu cya kabiri umukristo kiza kimuranga ni ijambo. kandi ijambo ryakugezemo uzumenya ibihe uko biteye ukamenya niba tuzojanywa imyaka ingahe twamara tugataha tukaja mu ijuru. soma Yeremiya 25 no ku 11. Yeremiya ubuhanuzi bwa Yeremiya 25:11. mutegere umukristo kubera gusoma ijambo no kurikiri no kuryimba akazaryinjiramwo agasoma ijambo akarijamwo. nicyo kiza kiranga abakristo. nicyo gituma abantu sigaye usanga babaye imvange ntibaza basoma ibyanditswe byera. ahangaha nimuvuge ngo amina. ahangaha ni sawa ngume mube sawa.
mureke guhunama naha basaza imyaka iragiye tuzi nanje ubu nyine imyaka mfite imyaka 56 korone hano yaruzuye sigangira ngo ndirimbe kumva kera umugongo urandiye kandi ngakorora tibamwe kera ko nasaraye ariko nanje nagaza ndirimba nkuko kwaba ngaba ndirimba ni nani kandi habe n'ikitari hari cyari kukivuga kamva ngo bakiregeye neza cyangwa cyaregewe nabi ngaso Yeremiya 25:11 iki gihugu cyose kizaba umwirare umva umukristo kazamenya ko igihugu kizoba umwirare umukristo komeza iki gihugu cyose kizaba umwirare n'igitangarirwa aho kandi ayo mahanga azakorera umwami w'i Babuloni imyaka 70 aho imyaka 70 nishira nzahana umwami w'i Babuloni aho nubwo bwoko n'igihugu cy'abakarudaya yego ni kuwiteka avuga nukorekera gutyo nukuvuga ngo umukristo azaja mu ijambo agasoma ijambo ry'Imana yamara kurisoma rikamubwira ibihe uko bimeze ko muragira ngo muzoyitwa abakristo mutaza musoma ijambo ngo tumenye igihe aho kigeze ngo tumenye uko twitwara mu gihe tumuvuga ngo amina amina kuribwira ngo uzobona igi abantu basigaye baje kuvuga ngo natwe ngo ntimutugore ngo habe nubwo twokora icyaha ngo ariko nuko twabaye impunzi ngo none ngo turareka ngo twarasenye ngo igihugu ngo twarakivuyemo ngo nase umuntu arasoya yitware kandi ngo kwakundi yewe soma ijambo kuko nabandi nabo bigeze kuva mu gihugu ariko kubera gusoma barasoma barakariri bamenya ko bazogenda bakaja mu bunyage ariko bamara imyaka 70 yashira bagataha bagasubira iwabo nukuvuga ngo umukristo azamenye ibyanditswe akabibloke mu mutwe akazagenda akandagira mu cyane agakanira mu byayishuwe agakandagira muri Paulo agakandagira muri Timotheo agakandagira he akinjira neza akamenya ngo ndi umukristo kubera kuko mpanga ijambo ry'Imana naho twebwe tuzohora muri sukuma gusa ese hano nahiraba tayibaho twebwe iratumaze inani ishu niyo yihage niri irahari ariko cyane riba sukuma ukya ngo umuntu ufite acide nishi tiwobwirike yo kwamikumara ukabura hwereye turashize ukunguku turagoye aho none kuko ijambo ry'Imana kugira ngo muba abakristo nuko musoma ijambo mwamara gusoma ijambo rikaza ribabwira ibihe aho bigeze Daniel mu isura y'Icyenda yarasenze ngo amaze gusenga aribuka amenya ko ari umukristo aravuga ngo reka nje gusenga aragenda ngo agisenga yatura ibyaha byabo n'ibyiwe ngo aravuga ngo nyagasani utubabariye twarashumuye twaragomye ngo Imana ngo ije kumwereka ibyumweru 70 ngahe ibyumweru 70 irabigabura icyumweru kimwe myaka 7 kindi icyumweru kimwe myaka 62 kiri cyumweru kimwe myaka 7 ariyo yaziki ningiye dutegereje arabigabura ngo baramuga ngo Daniel genda wiruhukire biri kera ndabikweretse kubera iki kuko yasomye umukristo mugende muza mwumva ijambo ry'Imana muritegere muri bloke neza mu mutwe mukunde mu babakristo umukristo udasoma ijambo ngo ni umukristo yamara kamava ngo je ndi umukristo gakondo yacu iri mu ijuru kumana yacu uzoja muri gakondo kumana yawe utarasomye ngo wandike ibyanditswe byera ngo bibloke mu mutwe gute uzobijana gute uzogenda uzozamuka gute umukristo azarya ijambo uvuga ngo amen urebe nkuri yuhande bakuriya ngo ni umukristo kandi sinzi nimba ijambo rimurimo kuraryumva cyangwa ntuharyumva cyangwa kuri yashinyuma cyangwa kuri injira indani uzopakiza ijambo niryo rizokujana mu ijuru tuzamuka gutya ibirere gutya turizamukane gutya twinjiririye abisi dutandukanye nabo babone turazamutse muri bamara bavuga ngo nukuri erega twagaza tugenda kubera kuko abakristo bari mu isi none baragiye isi cuza umwijima tuzotaha yene kigera tuzotaha abakristo tuzotaha
neza nawe utari umukristo utazotaha azosigara uri mu gukora ibyo mushaka ngo twarahunze ngo turi impunzi ureka dukora ibyaha nguko dushaka umuntu uri mu gukora icyaha yakibona gutya akacinjiramo kwa winjira mu nani mu idusha wamara kuvuga ngo uri umukristo gute uri umukristo wawe tugende ijambo rya kabiri rya gatatu nimuvuge ngo amen amina. ijambo rya gatatu riranga umukristo ni ugusenga umukristo adasenga kwimana gusenga ni moteri gusenga iyo umuntu asenga aroro ukuri mu gusanga reka kuvuga abapasiteri kuko umuntu abagiye kwizanira ikibazo abakristo badasenga burya barahangaraye barakomeye uzamusanga hagenda ariko umukristo usenga aza yoroha izo mumubwiye byose akoroha mwamubwira ngo dukora akoro mwamubwira ngo turirimba akoro mwamubwira ngo tuyo gusenga akoro mwamubwira ngo dutange icyacu akoro mwamubwira ngo turirimba akoro mwamubwira ngo dutege amaboko akoro mwamubwira ngo murengeze amaboko akoro nawe ubunyine mureke murabireba umukristo utoroshe uhangaraye utadusenga nituvuga ngo nimurengeze amaboko ntayarengeze kandi nubwo yarengeze ararengeza ikiganza kizira amaboko ngo gute akamagira nkagu Imana yaduhaye amaboko atagira ikoro hari ufite ikoro mu kuboko mwese gutya mugize gutya hari ikoro yoshanyuka cyangwa ngo itibuke ariko uko nubunebwe ni intege nkeya kuko utadusenga ariko iyo umukristo ikiza kiranga umukristo no gusenga akagenda agasenga gakama agasenga kama ngo data teka ngasoma Daniyeli bice biri no ku murongo wa 17 umukristo adasenga usenga gukingura ijuru usenga gukingura ijuru usenga gukingura ijuru mugire kwizera iyo dusenga n'ukuri Imana izidufasha ikatugirira neza ikadukomeza ngaho soma 2:17 Daniyeli kabiri 17 nuko Daniyeli ajya mu nzu ye aragenda arakinga abibwira bagenzi be Ananiya duhamagarane twese uyu mugoroba tuje mu dukingi abibwira bagenzi be Ananiya na Mishayeli na Azariya aho kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe mugire twinginga Imana yo mu ijuru idushurire ibishwe izi ntambara zizoshira ryari ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa imbabazi tutajya kurimbuka ngo turimburanwe n'abatizera n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni babandi b'abanyabwenge b'abahanga ariko twebwe ko dusenga turi abakristo tituzorimburanwe n'abanyabwenge nubwo bize ari abadogiteri n'abarisanse n'ibindi ariko twebwe ko turi abakristo turamenye kubera gusenga Imana izaduhishurira itwereke ibihe uko bimeze bicara hasi nimuvuge ngo amina iyo umukristo ikiza kiranga umukristo adasenga akaja muri huduma agasenga Imana yamara ikamuhishurira ikamubwira ngo rutebu igihe nkiki uzoba umeze gutya ikindi gihe bizoba bimeze gutya hazaba ariho changement ariko kuko uri umukristo uzohagarare nk'umugabo bakesha umuvuge ngo amina muri abakristo murengeze amakunde ariko byabizi abamarayika n'amaserafi n'aba basaza 24 dore ngaba hanga mwega kwama mwibiraga ngo ubutari umukristo nguzitwa umusaza oya zasigara jewe mwami nari pasiteri jewe mwami nari pasiteri jewe mwami nari pasiteri none mwami wanje mubuzinzira uyiburiye iki kandi wari pasiteri jewe mwami nari umuririmbyi jewe mwami nari umuririmbyi jewe mwami nari umuririmbyi none mwami wanje mubuzinzira uyibuze kubera iki
wagaza wivanga ukagenda wivanga wamara ukavuga ngo imana ni umuntu ngo izokugirira imbabazi se. Yesu yaje ari nk'intama igihe yaje mbere, ariko ubu nyine nagaruka mureke muzobona igitangaza. Nagaruka ubu nyine azoza ari nk'intama. Kumera ngo azoza ari nk'intama kandi ngo aze kubembereza ngo avuge ngo nabiki. Oya, azaza aje guca urubanza bikurikiranye n'ibyo wakoze. Niba warakoze amafuti ayamakuniga, nimba warakoze neza nakubwira ngo mwana wanjye nimuvuga ngo amina, azovuga ngo ni sawa, umejipanga sawa. Umejipanga, wari umukristo warakiranutse, wa mugore wa mugabo wa muhungu warakiranutse, warasengaga, ariko abantu batagisenga ibi ufa guhumiriza. Basigaye bavuga ngo ni musenge tibanahumirize, akama umura gutya akaza kurebera muri darubini mujisho gutya akakujumera. Umukristo asenga habe na Yesu umwana w'Imana ngo yagaza yirirwa abwiriza nkuko duhatubwiriza, haza kuba ni mugoroba bakazamuka umusozi wa Leon yashika gutya kicara akavuga ngo Yesu we Mana we ndagushimiye kuko wandinze, niriwiriye fo, niriwe mbwiriza, ndasa n'uwarusha, ariko reka nsenge ube nkusubiza mu imbaraga. Timwovuga ngo amina. Akamusubiza mu imbaraga, yava mu imbaraga hano akajana moteri. Umugabo iyo asenga azagera no mu nzu, umugore yamubona akavuga ngo karibu. Naho umugabo utasenga iyo ageze mu nzu bose bazabikuma bakavuga ngo araje ngo kanyaga umuturashize. Umugore nawe udasenga habe n'ibyo kurya azabikora nabi, akazabyaraza gutya kugira ngo arabikumena. Ariko abakristo, umukristo ni mupole. Umukristo aritonze, n'umupole, n'umuntu umeze sawa. Ariko da ube gucuranga sha abakristo mucece. Winu tujane mana we.
yaba murengeza amaboko Ndio. abakristo murengeza amaboko nimuvuga ngo amina. Haleluya. Umukristo agasenga nakuomba ugasenga kugira ngo kuko tuba turi mu rugenzi nuko urusengera komera mu binani abantu gusa unyine baheze muri processes gusa n'ugusengera ubukristo ugasenga ukaba ngo ndi umukristo none nobaho nitwa ndi umukristo ariko ndasenga bikakunda. Nimuvuge ngo amina. Amina. Tawo tanga haleluya. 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 Eka dawu. Eka. Ukugatwogera gutya kandi rwerekana abafite ibindi twamara tukarengana. Kandi twamara tutwe twigiye hamwe twamara dutabu ariko turaba Kristo kuri kwimana mu ijuru turaba Kristo yewe abagabo ni mugire guke mwogashwa ariko abagabo kweli Imana ibaheza umugisha Imana ibagiriye neza ntabwo bafite twoguma hano twoswa tukoguma hano hari ikibazo twoswa tukadubura iyo udumiriye iwacu musenge nico gituma nyine twaje mu bihugu nyine bitari bya iwacu ihutuma zagazitubu siko mwanza mubona abantu banezerwa guke bakamadura bagafata inkoni n'amasakoshi bakamavyinjiza mu kandi mwambara mukamugere igihe tugeze kuri Nyabihoma abantu babaye kuri Nyabihoma hanga barahari iriya mu mibunda kuri Nyabihoma n'ibari Nyabihoma siho mu yarahari twarahageze baradutega gutya abakristo baradutega batwinjiza mu urubunga rushashe utwatsi twiza tujya tutweyo twiza gutya ngo bashike baraduheza ibyo kurya by'inkanya ibyo kurya by'iwacu by'igihugu by'ikigugu ngo tumare gushika neza amasaka ngo musi gitangaza caraba turatarama nabarome nabarugina turatarama gutya wari wabona umuntu yigisha kabiri mu ijoro rimwe ngo turangize gukena rome bakamasongura dusubiremo tugasubiramo kuko twari mu gihugu cinkanye nahanga hano gukubita gutya ngo murangize vango dutahe mutwe kureba zasukuma abakristo badabasenga yemwe nimuvuga ngo amina. Umukristo adasenga iyo musenga mugira vitamine A apana B muzamugira vitamine A naho iyo umukristo adasenga aba nimba ari kuri A nimba ari hehe simbizi yabo ni F iri yihe Z naho ariko umukristo usenga ni A nimuvuga ngo amina. Nimusenge kugira ngo mwitwa abakristo ariko nimudasenga nico gituma ibyaha biri mu kwitugatuga umugabo kera agahana isinye n'umugore n'umukobwa n'umuhungu bunyine abakobwa kamagira ngo baje gutarama akamuheza sinye ngo wowe gukagira ngo ni sinyine iyo ngiyo naho ni sinyine yikibazo kandi uwo nguwo ni umukorari kwararimba Yesu wanaweza kuyafanya yote makusudi yake ayazuweleke wumve kuntaririmbye gutya ariko yasohoka ngo ariko umukobwa wasenze neza ese ni Gerardine yarimbye gutya ngo umukobwa ngubaha Imana ngo ntawofa kumuvogera uwo muvogera gutya amaombi amasengesho yabera muko karashi no umukobwa wasenze nka wa mukobwa wewe ugasenga ninde muhungu wo kuvogera aza kubona gutya akama kugira ngo umuriro moto umutwika uzamumutwika gutya aza kubona gutya umuhungu we ukabona agahungu kera gatangiye kububaka jiriya gutya katangira kuja kuvuga gutya akama kugira ngo uzusenga akama ngo jewe ngo simbizi ngo ngureke ngube nkundi yabuke ngo ndaguhamagara mu kandi kanya uko abagiye twera sasa shetani kwa helina kwaga
ule nisumbuwa muda murefu. Mubwire shitani uyu munsi wa none ngo waratugoye ko turi abakristo. Nimuvuga ngo amen. Amina. Umukristo adasenga akajya mu masengesho akadasenga kumanywa agasenga saa sita. Wa mukobwa w'umushuramu nimuvuga ngo amen. Amina. Sulemani yaraje ngo aramuhenda aramubwira ngo nakubonye nguri mwiza none nkwiriye kugushaka. Aramubwira ngo nimekwisha kupatana na Bwana hadi nideni. Ufite umukunzi wanje n'uwanje nanje nduwiwe. Kera twarasezeranye. Ngo aramubwira ko wa mukobwa warasaze. Ngo amutumaho abakobwa b'inshoreke. Ngo bakubiteho ukubutariho. Mama shahuwe. Umuntu wasenze. Ngo bamukubiteho ngo bamubwire gute. Yamababwira ngo ntikunda. Ufite ukirita usenga azagira ibanga. Kuri usigaho usanga abantu bamenye amabanga. Nsaba Kristo. Umukristo ntazamena ibanga. Umukristo agira ubwishugwe akagira ibanga akagira ibintu afata agakikeka. Na kwa kuni mu gusanga abantu bose ngo tiri ngo musikilizeni ngo ibi na bibi banzureke itonde ko baragenzura ubukristo bwawe barabuzi. Ushobora kugira karama ariko ubukristo bwawe bwarapfuze. Ariko ubukristo yari sawa ibintu biza bigenda neza. Umukristo agira ubwenge, umukristo akagira ubumenyi, umukristo akagira ibanga. Nico kiranga umukristo. Ngaho dusome ikindi kiranga umukristo. Reba Daniel 6:5. Umukristo azayiringirwa n'Imana n'abamuyoboye bose bakamwiringira. Daniel 6:5 ni hepfo yaryo twasome kungiye kurangiza. Abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yewe bashaka abatware bakomeye bose bashakisha Daniel kuko makuta shakisha Daniel ngo bamushake impamvu barebe kuko boyibona. Umukristo azashakishwa impamvu ariko kuko ari umukristo twoyishaka tukayibu. Ngaho ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro. Umva igitangaza. Bamuburaho impamvu yotuma bamugaya. Kuko yari umwiringirwa. Yari umwiringirwa. Umukristo azayiringirwa tukakwiringira ariko abakristo batakiringirwa. Wamara kuvuga ngo umukristo ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Umukristo ntagira n'amafuti habe n'igicumuro tacu. Ariko abakristo banone bafite amafuti, bafite ibicumuro, bafite ibyaha ariko bamara bakavuga ngo turi abakristo. Hoyaye ngo bamushakisha impamvu. Timuruzi ukuntu ushaka impamvu muri aba bagabo. Kantunganeho ko ari bo ari sawa nta kibazo. Abagore noja kuba tungana bazakunda kuva nibo dukunda gutunga intoki. Ni mwebwe mpande tunga intoki none. Hari amahoro. Ukuntu ushakisha umugabo impamvu hano kakuvyirigita urutoki runo. Karukuvyirigita mu maso cyangwa mu gutwi. Wondandaho. Timuhamora ko ibitangaza bibaye. Kwama andanda akamavuga ngo nikunshakaho. Kera kabaramfini. Akandiga kankubita jito. Kabandi hasi. Umukungu nkabanda uriye. Kandi uko ari umukristo ari mu ikanisa. Siko bimeze. Aho. None uwo twahamya ngo ni umukristo. Umukristo azayihangana. Hahirwa uwihangana bimugaragaza ngo namara kwemererwa. Azahabwa iki? Ikamba ry'ubugingo ritangirika. None uzohabwa ikamba ry'ubugingo utazawihangana. Ariko ngo Daniel bamushaka impamvu baramukurikirana gutya ngo abatware bose baravuga ati dushakishe Daniel ko twamenye azasenga ari umukristo. Dushaka impamvu nituyimubona tumufashe gisha. Ngo barashaka basanga ngo ntari. Kandi ngo bamurebye guke basanga nta mafuti, nta bicumuro, nta byaha. Ngo baravuga ngo twayibuze. Ariko yemwe muzamureka bisi baturebe niba tubona bavuga ngo nukuri bariya n'abakristo bazabaje gusenga kandi baba mu ikanisa nta mpamvu twubabonaho. Nabera nabaziranenge. Soma Efeso ndangiza. Yemwe nimuvuga ngo amen. Ikanisa ni twebwe. Kanisa ntimukazamuga ngo ni bibati birahangaye. Kanisa ni twebwe turi ikanisa. Abefeso 25:26. Ikanisa rizogenda ririgera. Umukristo azogenda yera. Naho nimba atera tazogenda. Sinje uciye ubanza ariko ni bibiri bivuga. Abefeso 5:26. Bibiri iravuze ngo aryeze
amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. Amen. komeza aryishire rifite ubwiza. umva, umukristo aza yezwa, itorero rizagenda ryejejwe, nzagenda nejejwe, uzagenda wejejwe, tuzogenda twejejwe. Kandi ngo nimba tutejejwe ntibikunda. Umukristo aza yezwa uko bukeye n'uko bwije, nimugoroba akuhagirwa. Aho aryishire rifite ubwiza, azaryishira turi beza, dufite ubwiza, nta kindi kintu na kimwe atunenga. ridafite ikizinga. Ese ikizinga ni igiki? Ikizinga ni igiki bakecho? Ni igishishi? Ni ikibara? Aho ngo adafite n'ikizinga. Ubu nyine wowe twitegereza hano ngo adusome gutya, ukuntu twicaye hano gutya, ibizinga birahari. Aho ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari, cyangwa gidafite umukanyari, cyangwa ikintu cyose gisa gityo, cyangwa ikintu cyose kibi, ahubwo ngo ribe iryera, rizaba ryejejwe. Umukristo azayezwa ridafite inenge, nta nenge ufite nimwe. komeze Tana mugayo, ta mugayo, uko ta mugayo uhari. Aho oya, dafite inenge. inenge uko niko abagabo bakwiriye. Nukuvuga ngo umukristo kera mwahushe, nimuvuge ngo amina. Umukristo ni umuntu umuziranenge, ni umuntu udafite n'agatashe n'akamwe, ni umuntu udafite n'umugayo. Umugayo uzuba hari hakwiye kuba icyo wari ukwiye gukora cyiza, wamara utagikoze hakaboneka kubona umugayo. Ni ukuvuga ngo hari ibyiza dukwiriye gukora, dukwiriye gukiranuka, dukwiriye gusenga, dukwiriye kuba bizerwa, ariko kubera ibyo ntitubikore, twamara tukabonekaho umugayo. Ariko ikanisa Kristo azojana abakristo mube tayari, umuntu wese yihamirize mu mutima we, uvuga ngo ndi umukristo. Icyo ni ikintu kiri mu mutima wawe kiza kimpumuriza, kikambwira ngo uri umukristo, uzaja mu ijuru kandi uzabana n'Imana, uzanezerwa iteka. Nimuvuge ngo amina. Muhaguruke dusenge. Umuntu wese uzi ngo hari ikintu kibuze mu buzima bwe, muri ibyo byose tuvuze, dusenge, nitumara duheze umwigisha wundi wa kabiri nawe asura tubwirize. Ariko umuntu wese umutima wawe ukubwire ngo ese ndi umukristo, zahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa, cyangwa ndi cyanga byarancanze, icyaha uzi kikugoye, uvuge ngo uyu munsi ndakiretse, sinzongera, ngiye kuba umukristo, ngiye guhora mu bicana byo gusenga, kandi ngiye kuba umwizerwa, umwiringirwa, ndafite umugayo, ndafite ikizinga, ndafite n'umukanyari. Numara witegure, Yesu ari hafi kuza. Timwovuga ngo amina. Amen. Yesu ko araza. Abantu gusa bari mukuma kubuza ngo se ngo vizigeze hehe, abantu bakaba bakishimira visa, babanko bavuga ariko none mwebwe hano si kiriya twegwe iwacu nuko amavuga muri Kenya, nukuvuga ngo uyu pastor hano bavuga ngo visa yiwe yaje, urebe uko afite n'intama baragiye, ukamusanga abantu bose bashushe, igitangaza cyabaye ko barateka inyama, ko barateka ibidoho, ibikina biki, nuko wajaga mu ijuru. Ariko twishimire kuba abakristo gusa, aho kwishimira Amerika n'Uburaya, twishimire ko turi abakristo. Jewe ndi umukristo, zahora ndiwe mu bintu byose, nzogeze kugupfa. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ishobora byose, uri Imana iza abantu, ukatumenya uko tugenda n'uko twicara. Buri gihe cyose uratuzi, uzi imyicarire yacu n'imigendere yacu, kandi waraturemye umumaro waducungura, dushira mu isi, utwambika umubiri, dushira muri iyi si.
bashake icyo botugaragazaho bakibure satani azerere aburi uwo